mura ho neza ninore Alexi ya Kayanza Kayanza yari bakare ibakare yari babaza babaza nditunze nditunze ya maronko maronko ya biri ku nzira ya gatara wari mwene mbe tujye kubageza amateka y'umugabo bita Rugagi Ramuzi Bishop Rugagi waramwumvaga tumenyereye abo bita bagitwaza ariko Rugagi turamuzi na kompetisiyo bariho twumvaga Rugagi muzi tutamwumvishe tukumva gitwaza Rugagi umuzi hiki shika hamwe umenye amateka isahiye benshi bavuga ko yahungiye muri Canada nibyo sibyo byumve neza ibyo guhungira muri Canada urusengero rwahwekeye n'ingamba nshya Bishop Rugagi abayibaza yarahunze aho muri Canada yagiye ni ubuhunga si guhunga tega amatwi byumve byose Bishop Rugagi umva we ko abisubiza nta cyantunguye abo nayoboye kuko biri mu byo Imana yambwiye kugira ngo nje gufasha abo hakurya y'uruzi ni amagambo ya Bishop Dr. Rugagi Innocent uri i Kigali mu Rwanda kuva tariki ya 18 Nyakanga 2023 ari i Kigali Bishop Rugagi ari i Kigali nyuma kuganizwa ibyo yavuze uyu mushumba mukuru w'amatorero y'abacunguwe ku isi Redeemed Gospel Church ari kubarizwa i Kigali nyuma yuko yari amaze imyaka 4 n'amezi 6 akorera umurimo muri Canada Bishop Dr. Rugagi yagiye mu bihe bitari byoroshye by'inkundura yo gufunga insengero zitujuje ibisabwa ndetse igenda rye ntabwo byavuzweho haba mu bakristu ndetse no ku mbuga nkoranyambaga nyuma yo kubona ko itorero rye rimaze gushinga imizi muri Canada yongeye kugaruka mu Rwanda asobanura impamvu yatumye ava mu Rwanda ibyavuzwe ubwo yagendaga n'ibindi byinshi mu kiganiro yagiranye na Igihe yavuze ko atagiye muri Canada atorotse ahubwo yari agiye mu murimo Imana yamutumyemo kandi kuri ubu yamusohoje akaba yagarutse mu Rwanda Rugagi yakomeje agira ati kuko bisanzwe abakozi b'Imana si inzaduka uhereye kera kose umukozi w'Imana yavaga hano akajya ahandi bitewe n'ibyo Imana yamuhamagariye kujya gukora kugira ngo ifashe imitima ya benshi uwo ni Bishop Rugagi Dr. Rugagi yakomeje agira ati ni muri urwo rwego nta cyatunguye abo nayoboye kubera ko biri mu byo Imana yanganiriye kugira ngo nje gufasha abandi bantu hakurya y'uruzi igenda rye ryari ryatangaje bwa mbere tariki ya 4 Mata 2017 aza kongera kubigarukaho tariki ya 14 Gicurasi 2018 ndetse no mu biterane bitandukanye yagiye akora yari yababwiye ko azagenda ati abiteguye barabyiteguye nubwo byaje ariko benshi ari bo tubana abo turi hamwe umuryango ndetse n'umubyeyi wanje wo mu mwuka ama izo nyandiko
zo kugira ngo ngende ngire umurimo w'Imana muri Canada, Amerika, Iburayi n'ahandi. Ku nshuro ya mbere ajya Iburayi mu ivugabutumwa yakoreye mu biterane bitandukanye. Bamwe bavugaga ko atazagaruka, akora urugendo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Azagaruka ati, "N'ubu nagiye muri Canada njya mu giterane mu bikorwa by'umurimo w'Imana. N'ubwo byatinzeho ariko nongeye nagarutse." Wa wundi wavuze ko nagiye cyangwa ibikorwa nibyo bivugira. Ibigaragaza ya mirimo na bya bikorwa byakujyanye nibyo byangombwa. Dr. Rugagi avuga ko nawe inkuru zivuga ko yatorotse zamusangaga muri Canada, kandi ababivugaga ari uburenganzira bwabo, nubwo atari ko byagenze. Imyaka ine yarayimaze muri Canada. Tariki ya 26 Ukuboza 2018 nibwo Bishop Dr. Rugagi yageze muri Canada, ndetse kuwa 31 Ukuboza nyuma y'iminsi mike ahita akora igiterane cya mbere kitabirwa n'imbaga y'abakristo benshi. Ati, "Itangira ntabwo riba ryoroshye, haba hari imbogamizi nyinshi zitandukanye. Nk'uko ugiye gutangira umurimo w'Imana usanze abo utazi ko bahari, akomeje agira ati, "Twagize umwanya wo gutoza kwigisha abagomba gukomeza gukora imirimo y'Imana. Dufite abavugabutumwa 18 babanje kwiga ishuri rya Bibiliya. Dufite abadiakoni 17. Dufite abapasiteri 4. Bose barimitswe kandi bakomeje gukora imirimo myiza. Ni nayo mpamvu baruhaniwe gukora iyo mirimo." Avuga ko inzego zose z'itorero kuri ubu zubatse neza kandi zifite n'ibizifasha gukora neza umurimo w'Imana. Arashimira abantu bakomeje kumufata mu mugongo, bamaze bamukomeje kumugenda inyuma, bakamufasha mu bikorwa byinshi kandi byiza arimo bitamworoheye, kandi ku rundi ruhande ruroshye kuko ni umurimo w'Imana arimo. Bishop Rugagi arangiye yishimiye kuba ari byo, yishimiye uwo ari we. Arashima Imana ikomeje kumufasha yamugejeje mu Rwanda iwe ku ivuko. Ibi ni Biro TV, niyo makuru tuba tuguha. Tuzakomeza tuguhe n'andi, niyo gahunda yacu, nicyo twiyemeje tuzabiguha. Dukore subscribe rero duteye inkunga bagudufashije, natwe tuzakomeza tuguha amakuru. Ni ukuri, murakoze cyane.